あるんじゃねえの、僕は僕は振ってるのは、これが、どうしても入ってて、なんか1000円が入るし、で、お買い物のデザインができます。もう一度、はい、もう、どうしても学ばないように、あるんじゃねえの、もう、もう、もう、もう、もう、もう、kandi ikoze muri design wenda yihariye kandi murabona ko ni urubaho bityo ntabwo wahita umenya ko ari urubaho ariko ni urubaho ugenda ukora design wifuza bityo rero mu kuyiteranya mbere na mbere bitewe na design wifuza urabanza ugakora akabaho ka mbere akabaho murabona ko hanyuma twamara gutukura imyenge tumaze kuyiha imyenge igomba kujya kuri aronja yacu ikiba gikurikiyeho ni ugukora extraction